nyagasani Yesu nabane namwe amagambo yo mwivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Matayo muri icyo gihe Yesu abacira uyu mugani ati ingoma y'ijuru imeze nka nyiri umurima wazindutse mu museke kugira ngo ararika abamukorera mu muzabibu amaze gusezerana n'abakozi idenari imwe ku munsi abohereza mu muzabibu we ngo asohoke nko ku isaha ya gatatu abona abandi bandagaye ku kibuga arababwira ati namwe nimujye mu muzabibu wanjye ndi bubahe igihembo gikwiye bajyayo yongeye gusohoka ahagana ku isaha ya gatandatu n'ahagana ku ya cyenda abigenza kwa kundi yongera kugenda ku isaha ya cumi n'imwe abona n'abandi bahagaze ntacyo bakora arababwira ati ni iki gituma mwahagaze ahangaha umunsi wose ntacyo mukora baramusubiza bati ni uko ntabaturaritse arababwira ati namwe nimujye mu muzabibu wanjye bugorobye nyiri umuzabibu abwira umuhingisha ati hamagara abakozi ubahe igihembo cyabo uhere ku baje nyuma uheruka baje mbere nuko rero abo ku isaha ya cumi n'imwe baraza maze buri muntu ahabwa idenari aba mbere baza batekereza ko bari burengerezweho n'abariko buri muntu ahabwa idenari imwe bayakira binubira nyiri umurima batabaje nyuma bakoze isaha imwe gusa abagiriye nkatwe twahanganye n'umunsi wose n'izuba we rero asubiza umwe muri bo ati mugenzi wanjye ntacyo nkurenganyijeho si idenari imwe twasezeranye fata ikiri icyawe maze bigendere njye nshatse guha uwaje nyuma nk'icyo nguhaye sinshobora se kugenza uko nshaka mu byanjye cyangwa se undebye nabi kuko ngize neza nguko uko abanyuma bazaba aba mbere n'aba mbere bakazaba abanyuma iyo ni ivanjiri ntagatifu bavandimwe amasomo matagatifu y'uyu munsi yombi aratwibutsa ko twahamagariwe ubutumwa n'ubutungane amasomo yombi aratwereka gukorera Imana no gufasha Yesu gukiza abantu no kubayobora inzira y'ijuru isomo rya mbere riravuga abashumba nubwo ryabibasiye ko badatunganya umurimo wabo neza kandi ubudisi muragira ngo ni abapadiri bariho bavuga bonyine hari igihe iyo hasomwa amasomo nk'aya avuga ati bashumba banjye nibagira gutya intumwa zanjye mwakumva bariho batonganya abashumba mugahita mwifata gutya muti natwe twiyumvira ukuntu atonganya abapadiri mukagira ngo ni iby'abapadiri ubundi mukirebera muti reka bumve mwagira byago rero haba hari uwo mwabonyeho intege nke muti buriya n'icya kanaka nuko mwebwe mugira amahirwe mubifite bafite imbaraga nyinshi mwabonye ko batangiye kubatoramo abepiskopi se bafite imbaraga ariko n'intumwa n'abashumba bagira intege nke n'abasaseredoti hari aho bagira intege nke hari aho badatunganya serivisi mwabashakagaho basoma isomo nk'iri muti nibo reka da aba bashumba ubutumwa bwo kuyobora abantu mu ngoma y'ijuru ntabwo bureba abasaseredoti bonyine nubwo aribo batwaye urumuri imbere ariko ni twese ababatijwe twese igihe twasigwaga amavuta twari tubaye abasaseredoti abahanuzi n'abami ubutumwa bwa gisaseredoti bwo kwigisha gutagatifuza no kuyobora tubufatanije namwe abarayiki tubufatanije n'abihaye Imana kandi nari ngiye kuvuga ngo birajya kumera nko ku rugero rumwe kuko mwebwe ndetse nubwo tubifatanije byombi ni ukuyobora mukoresheje ubuzima bwanyu dukoresheje ubuzima bwacu
ukabaho abandi bakareba ba ukabura abayoboye ndetse ni nko kuyobora utavuze kuko ntabwo mwese mwahawe ingabire yo kwigisha twebweho ni ngombwa nini itegeko kwigisha tuvuga mwebwe niyo mutavuga nubwo nabyo ari ngombwa mukabaho mukaba bashumba bajya imbere intama zikabakurikira cyangwa mukaba intama nkuru muzindi mukagenda bakabakurikira uko mubayeho mukaba murayoboye iyo mubyishe rero ntawe mutaniye natwe iyo tubyishe rero ubu butumwa nuko Yesu abyutse avudukana abashumba ntimuze kwirirwa mutunga urutoki kuri alitari mutunge n'urutoki aho mu ntebe ni wanyu no mu kazi no mu rugo cyane cyane ndetse ababyeyi sabashumba baruta ababyeyi nabahe muze gucunga neza rero uko murangiza inshingano zanyu zo kuyobora abana Imana yabahaye cyane cyane abayobozi haba ari mu nzego zisanzwe n'iza kiriziya muze kubicunga murebe uko muyobora izo ntama niba ari ukuziyobora cyangwa ari ukwiyobora cyangwa ari kuzirenganya no kuzihohotera n'abandi bantu bakuru yewe n'abana bagira bakuru babo kandi bakabayobora baba babereye abashumba rero twese rero uko turi muri iyi kiriziya n'abandi bose ndetse turi abashumba Yesu yiyemeje kutwifashisha ngo akize isi yiyemeje kuragirana natwe kandi natwe twarabimwemereye ni ukubikora neza rero bitabaye ibyo ubwo nta igihembo cyazaba kiri ntacyo ariko usibye n'ibi by'abashumba uyu munsi amasomo matagatifu yakoresheje imirimo isanzwe ku isi kugira ngo igenure imirimo y'ingoma y'ijuru abatari bwiyumve mu bashumba basi biyumve mu bakozi mu muzabibu kuko yavuze kuragira intama hanyuma avuga no gukora mu muzabibu ivanjiri buri murongo urimo inyigisho ikomeye ariko reka tuzirikane imirongo mike ijyanye na misa za mu gitondo nuko ngo Yesu agasohoka buri kanya areba abantu ngo abohereze mu muzabibu ngo arongera arasohoka ati namwe nimujye mu muzabibu wanjye ndetse na nyuma bari hafi guhingura yohereza y'abandi cyo ni kimenyetso cy'uko Yesu ntashaka umuntu w'indorerezi mu gukorera kuko azigihemba zatanga yifuza ko abantu bose bamukorera n'ababimenye nyuma n'abagarukiye Imana nyuma n'ababaye abakirisitu nyuma arifuza ko nta muntu usigara atamukorera kuko azahembwa umuntu uzaba warakoze muraza kubibona ku mirongo wa nyuma niyo mpamvu asohoka buri kanya kandi igihembo agena ni kimwe ntabwo areba umubyizi umuntu yakoze areba imbaraga wakoranye n'ubwitange wakoranye kuko hari abafite ibibaraga byinshi ashobora gukora isaha imwe akaba aha hose arahamaze hakaba n'ukora umunsi wose kandi yakoresheje imbaraga ze zose agakora gatoya ameze nk'ababyeyi bose bahemba uwajyanye kinini ari mukuru n'uwajyanye akaduki wa mugani w'abana kuvoma kandi ari akana akabona ahubwo ni nako kavunitse Yesu rero ntabwo areba umubyizi areba imbaraga umuhate n'urukundo wakoranye umurimo yagushinze ibyo ni ugusohoka buri kanya kuko atifuza ko hari umuntu b'umushomeri mu murima we hanyuma ikindi ngo abona abandi bandagaye ku kibuga bavandimwe twahamagariye ubutumwa n'ubutungane umuntu udafite umurimo akorera nyagasani utitangira ubutumwa udakorera Imana iyi ni imvugo nyine itari nziza ariko nyine yayikoresheje abona bandagaye abantu badakorera Imana abijuru babona abo bantu bandagaye ngo asohotse abona abandi bandagaye ntacyo bakora umuntu udafite icyo akora aba yandagaye kandi ikintu cyandagaye ubonetse wese aracyitwarira na se kibaraza akitwarira ati ab'Imana se ko bari mu murimo wayo yarakora icya agafata ibyandagaye akitwarira umuntu udakorera Imana Imana ibona yandagaye n'ugutabara rero buri wese akagira icyo akorera Imana mu ngabire buri wese afite hanyuma ngo bugorobye ahamagara nyir'umuhingisha yongera ngo hamagara abakozi bari mu murima ubahe igihembo bavandimwe aka kajambo bugorobye ni nko kuvuga ngo kera kabaye gukorera Imana ni ukugumamo
iyo uhinguye igihe kitageze umubyizi ntubarwa ntabwo ari inkovu z'imiringa ngo ariko ngo nigeze gukorera imana jaho ntaragwa uri urabivugira mu kabari ati narakoze koko ati twabaye abaririmbyi twabaye abasaveri nigeze no kuyobora santarari ati twarakoze nuko nageze aho nka nta kugeraho ngo ubivemo yeza hemba bugorobye wagumyemo ari izuba ari imenaniro ari ibigeragezo ari ubushomeri ari ukubura iki n'iki ari uburwayi budakira ari ugutotezwa ari ugucika ukagumamo paka bugorobye nyagasani yazaza akagusanga mu murima hamagara abakozi bari mu murima ntabwo yigeze avuga ngo hamagara abantu bigeze gukora hano urebe mu marisiti n'abakoze muri mirongo ingahe ngo ubahamagare baze bahemwe no yahembye abasanze mu murima bavandimwe rero dusaba imana muri igitambo cy'ukaristiya inema yo gukorera nyagasani kandi tukagumamo igihembo cya nyagasani gisaba kugumamo kandi ugakora ugakoresha ingabire ufite umwanya ufite uko wishakaho n'imbaraga ufite ukagumamo uko bya bimeze kose kandi dusabe inema yo gukomera kuri nyagasani ndetse no kumutegereza waba uri mu byiza waba uri mu ngorane nugwa ubyuke kandi uzabishobozwa n'isengesho nubigira utyo bitinde bitebuke iherezo tuzaritaha nyagasani Yesu nabane namwe.